ko nigeze kwigomwa saho ubwo school fees yose nkayikore mbabarira byagenze gute yari muri lockdown kandi tuvuga ati nzahita ntangira kwiga haza lockdown ugasanga yenda savings yo kwiga ubwo byarangiye yose yashira mu bindi bikorwa byo gufasha yego oya ubigenze ute nyo Eh imana naye yaramfashije anyway none sinavuye muri misoro ndetse afite scholarship buriya nta kintu ukora kidafite iyo ukoze neza uhura n'ikindi kiza imbere so wenda iyo nayo kwishyura umwaka umwe nkazashobora nka for another year nkakora kujya mwishyure ariko nese mbona scholarship y'imyaka itatu banaduhaye uburyo barera abo bana indwara babavura amasomo babaha ni menshi cyane harimo abaganga n'abarimu kandi buri mwana agira umuntu umwitaho ni ukuvuga buri mwana nibura kugihembwe amezi atatu bamutangaho amafaranga 600,000 ni menshi cyane ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira ndabasuje kandi ndabifuriza ikaze ku biganiro bitandukanye byo kuri Host TV show mbaha ikaze no mu biganiro byacu byo kuri uyu munsi nabwo tugiye kugira ikiganiro cyiza cyane ariko turi buze kuza kugikorera muri centre ya Saint Paul na hantu heza cyane bafite jardin nziza ushobora gukoramo ibirori bitandukanye bafite amasare ibintu byinshi cyane hari ibintu byinshi cyane byiza ndabizi neza kuramutse uhageze ushobora kwakunda uyu munsi rero mfite abatumirwa babiri reka mbahe ikaze ubundi ibyo turi buze kuganiraho turagenda tubigarukaho mu kanya reka mbanze mbahe ikaze atangiye kugira mutangiye kugira isoni nabahaye ikaze nari maze kuvuga ko ndi kumwe n'umukobwa n'umuhungu beza cyane nongeye kubaha ikaze nanone murakoze cyane ndagira ngo ntabwo mubyemera turabyemera uyu reka mwivuge naringiye kuvuga naringiye kubavuga amazina ariko reka mubanze mwivuge harimo abantu babazi ariko hari n'abandi bantu batabazi kugira ngo tutangire ikiganiro mu by'ukuri n'abantu turi kumwe bazi neza abantu tujye kuba turi kumwe muri iki kiganiro nahe iruhande rwanjye yego murakoze cyane nitwa Marius Vumiria ndi umunyarwanda twishimiye kubana namwe kuri Rose TV guhaye ikaze Marius murakoze cyane Nari nitwa Teta Hense Musana ndi umunyarwanda kazi nkaba nkunda u Rwanda nkaba nishimiye kuba kuri iki kiganiro aza TV show ntago ko hari titre yawe uri kwibagirwa buriya se oya gusa iyo urayikoreye nyumvuga ariko bakumenya ni best innovative project muri Miss Rwanda 2021 umunsi mwabyibutse ko turi kumwe n'umwe mu bakobwa bagiye mu ishoro rya Nyampinga w'u Rwanda kandi akabasha no kwegukana rimwe mu makamba yari yateganyijwe muri rino shamba rimwe rya Miss Rwanda mbahaye ikaze rero na Marius mumeze neza yego tumeze neza cyane murakomeye murashima Imana mutunze cyane ndagukira hano ni ibiki koko mbese musanzwe muziranye yego turaziranye umwamye ntiryari he buriya se hashize igihe ra hafi umwaka cyangwa umumenyerewe hashize igihe tuziranye hashize igihe yego mwahuriye he mwahujwe n'iki twahujwe na Smile Again Foundation nicyo cyaduje niho twamenyaniye mu bikorwa byo gufasha Marius niwe wagiye gushaka Hense uramubwira ibikorwa byo gufasha mufite umuntu mukora cyangwa Hense yaragushatse byagenze gute ni Imana yaduhuje kuko Hense nawe yari afite umushinga wo gufasha akunda gufasha mu buzima busanzwe rero Imana iraduhuza kubera ko nanjye nari mfite ibindi bikorwa nateguye tugira Imana tubonana gutyo turahuza turavuga reka twifatanye kuko ndumva imbaraga zanjye neza hari ikintu zakora gifatika kurusha uko nakora njyenyine yego nuko twahuye ntabwo mwari muziranye mu bundi buzima busanzwe nyine mwagiye kubona mubona muhuriye mu gikorwa cyo gufasha yego ntabwo twari tuziranye kuvuga ngo mu buzima busanzwe turaziranye cyangwa turaturanye ntabwo twari tuziranye
ariko iyo ukoreye igikorwa mugenzi wawe nawe akunda hari uburyo hari connection ibaho ugasanga murahuje bigatuma tumenyana gutyo nuko ngo kumubana wacu wagiye ukomeza nyine kugeza uyu munsi yego Hense ndagira ngo tubwire watangiye kugira igitekerezo cyo gushaka gufasha cyangwa gukunda gufasha ryari byaje gute byatangiye gute ni kera cyane nabikundaga nkiga muri secondaire nkikigira muri secondaire ariko ugafasha mu bushobozi buke wa ufite kuko nemera ko gufasha bidasaba ibintu byinshi muri biki ufite ushobora kugira uwo mwabisangira bikagenda neza so urumva nabitangiye nkiga muri secondaire yego kubera iki se wabikunze gufasha kamwe ntabwo abantu bose bakunda gufasha hari impamvu kamwe ari ikintu cyagusubiza niki mostly ni umutima ya kuko iyo hari igihe uba wumva hari ikintu umutima wo gupushinga gukora so njye wasangaye n'umuhamagaro wanjye so nibyo binshimisha bima amahoro iyo binje ko ku mutima iyo ikintu kikuje ku mutima mba numva ko utagombye kukirengagiza ugomba kugiha agaciro so ni muri ubwo buryo rero mbikora Mario byatangiye gute igitekerezo cyavuye he kugira ngo noneho unashinge n'iyo foundation ya njyewe igitekerezo nyimaranye imyaka myinshi nkiri muto nanjye ariko navuga ko natangiye kuvuga ngo nakora igikorwa cyagutse idea yaje 2014 kuko nibyo nari ndimo kubasetsa ubushize turi kumwe narababwiye ngo nshobora kuba mfite mu mutwe hakomeye ariko ntabwo ngira umutima ukomeye njyewe iyo mbonye umuntu ubabaye birambabaza binkora ku mutima cyane no gusura abarwayi kwa muganga numva nkabona umuntu ubabaye cyane birambabaza kuva kera nkiri mutoya ariko igikorwa ideye yo kuvuga ngo nakora foundation yatangiye 2014 ariko ntabwo nahise nyishyira mu bikorwa ni ukuvuga ngo ni nka proje uba wanditse iri aho ngaho ukayitegura ariko rimwe na rimwe nkashaka kubikora umutima ukamata nkasa nk'ubyirengagijeho gakeya ariko iyo ari umuhamagaro wawe niyo byagenda gute niyo imyaka ijana yashira ugomba gukora cya kintu kuko uko umwaka wagenda guza numvaga umutima ndyamye kuki udakora kino kintu ibaze 2014 nkavuga ngo 2020 nibwo kino gikorwa kigomba gutangira ariko nafashaga mu yandi mafamiliya ni ukuvuga ngo njye nahungaga inshingano ahubwo nkafatisha mu bandi babiteguye umuntu ku giti cye gutya wavuga ngo ngiye reka mfashe umuntu ku giti cyanjye akaba ari ubwo buryo mbikoramo nkafatanya n'abandi ariko buri gihe najya gukora ikintu umwaka uko ushize hari ikintu utarakora umutima ukanjye ndangije ndavuga rero gufasha ntabwo ari amafaranga gufasha ni umutima ni idea ugira ukayigeza no ku bandi bantu urumva n'ubundi kuvuga ngo foundation ntabwo nayikora njyenyine nkenera amaboko y'abandi ibitekerezo by'abandi ndabaye yego nta bushobozi mfite ariko twabikora byashoboka tukagira umuntu umwe nibura twatuma usimayiringa ku bwacu yego nuko byaje muri make urumva bimaze imyaka myinshi yego bitangira wari ufite ubushobozi si ngo bungana nko gutugereranyije nakubeshya tangira gutekereza gushyiraho fondasi kuko tuba twumva ni ibintu bikomeye nta bushobozi ntabwo rwose si nkubeshya ntabwo gutya nyine nk'ukuntu umeze umbona nta bintu birenze ariko umutima wonyine umutima wari ufite proje nyinshi wari ufite ubushobozi bwinshi wari ufite ubushake bwinshi kuko ikintu umutima ushaka nta kintu kidashoboka ahantu urukundo ruri icya mbere ni urukundo niba ubona hariho umuntu ubayeho nabi ubabaye uwo mutima ukumva urawufite ko ushaka nibura simeze neza nibyo ako nibura mbere nk'ukomeze kugeza ubu ngubu ntabwo bisaba amafaranga menshi nta n'ubushobozi icyo gihe nari mfite pe yego ariko igikorwa n'ubundi kiko kwa muganga nk'umwe ukomeje ubivuga umutima ukomeza kukiguhatira ariko birangira ugikoze ni ibintu byiza kuko abantu benshi cyane baragambirira ariko ntibabashe gusohoza ibyo batekereje reka ngaruka noneho kuri Hense
ubwo turakomeza tugenda tubivangavanga kugira ngo turusheho kugenda twumva impamvu zo gufasha tuba twaragiye tubyinjiramo. Mugiye muri Miss Rwanda, igihe wari uri muri Miss Rwanda mu mushinga watsinze harimo n'uwo hari ahantu ufitanye isano no gufasha? Oye, ni business kuko twari turi gupresenta business. Ego nangize ngo wa presence umushinga wo gufasha bari wowe wa mbere bari butsinda. Eh, yari business idea, ikintu uzakora kikaba cyakubyarira nawe inyungu kandi kikagirira inyungu sosiyete muri rusange. Ego, harya wari ubuhe? Ndashaka gukora packaging ariko nzatangira na paper cups. Wow. Yeah. Uzatangira byari? Probably this year nko mu kwa cyenda nzaba ndi gukora cyangwa mu kwa munani. Uba imirimo urayigerereje? Ego. Wow, ndakwishimiye. Murakoze. Ni gute rero sasa umukobwa mwiza nkawe wa Nyampinga w'u Rwanda nibaze ko n'ubundi n'ikamba mu mukiri ifite n'impaka? Ego. Nubwo birangirana n'umwaka ariko si baragiye mu byararangiye twatwara gufasha nka Nyampinga w'u Rwanda. Ni gute umukobwa mwiza nyine mutoya nkawe yinjira mu bikorwa nk'ibi ngibi? Nta bantu baguca imbaraga, nta bantu bavuga batakisi nkawe cyangwa se ntibanakwizera? Icya mbere njye numva ko ari ubushake na wowe. Buriya igihe cyose watakaje value zawe cyangwa umurongo ngenderwaho wawe ugashaka kwita ku by'abantu cyane, buri gihe uratakara urazimira. So niba wumva ikintu kikuriho ku mutima kandi kikaba atari kibi, ari ikintu cyiza, ntabwo ari ngombwa kumva baguca intege. Ahubwo biba byiza iyo ukoze ibyo bikorwa ukaba influence nabo bakaba baza muri uwo murongo wo kubikorana nawe. So ni muri ubwo buryo waba uri mwiza byose bigendana. Buriya ikintu cyiza nabonye kibaho gitanga umunezero, nawe nabibabwiye bazabi trying gufasha, kubona umuntu ubabaye ukaba watuma yongera agaseka agasmiling, icyo kintu rwose ni ikintu kiguha amahoro. Niyo nagenda wumva wishimye, niyo nasenga isengesho rigenda vuba. Wow, donc wowe mu gufasha uboneramo umunezero? Mboneramo umunezero, ego. Okay, hari icyo utekereza se nko kuba kwa warabaye Miss Rwanda? Utekereza ko donc bishobora waragiye mu mashuri ya Miss Rwanda, hari icyo utekereza ko ushobora kuzafasha muri ino project yanyu cyangwa se ino fondation yanyu yo gufasha? Yego, kuko Miss Rwanda ni platform, yes, ariko mba numva ko title yose uba ufite uba ugomba kubera icyitegererezo yaba abagukurikiye n'abakobwa. Hari nk'ushaka kukubona ari umwana muto akaba nawe ndashaka kuzagera hariya n'urugero. So biba byiza iyo umweretse ibikorwa ukora ko ari byiza, nawe wenda akabifataho urugero, kuko buriya umfashije nanjye nkafasha undi, bikaba ibintu by'uruhererekane twakishima. So cya mbere ni ugufasha utateganyije ko uwo muntu agushimira cyangwa uwo muntu azakwitura, ibyo ntabwo biba bikibaye gufasha. So numva ko iyo ubikoze nyine ukereka urugero rwiza abandi bigenda neza. So rero platform ya Miss Rwanda ni nziza kuko hari ikigufashamo kuba abantu bagukurikirana. Rero n'ikindi byadufasha muri foundation ni ko turi gutegura event izaba mu kwa karindwi tariki 10. So rero n'ubu ngubu turi gukangurira abantu kuba batujoyininga babishaka. Rero urumva nabyo it's a good thing kuba n'umwana ntumiye. Hari abantu bagiye bagira ibitekerezo bitandukanye cyane kuba Miss cyangwa kuba n'umukobwa bitabira irushanwa rya Miss Rwanda, ku buryo niyo mpamvu natangiye mvuga nti nta bantu bashobora gucika imbaraga nyine wenda akavuga ati burasiya igikorwa kirimo Miss buriya si imitwe umwana w'ikigali w'umukobwa nyine ubasha kujya muri Miss Rwanda. Tuba tuzi ko nyine ari umukobwa uri shapu cyane, ku buryo wenda tutumva cyane cyangwa sosiyete itumva cyane yuko nta muntu ushobora kugira umutima wo gufasha, bikaba byishobora gutuma bibisha no kubaca imbaraga. Njyewe ndi mostly niko ibintu njye nakoraga byo gufasha, ntabwo nabinyuzaga kuri social media kuko mba numva ari personal life. Gusa bitandukanye n'iki gikorwa turimo kuko ni turi foundation twese hamwe. So iki gikorwa niko byabaye ngombwa ko tunasana n'abantu ubufasha kuba baza bakifatanya natwe kugira ngo dukore ibintu binini. Ariko si uko buri bikorwa byose bibaye binyura kuri social media, ariko n'uwakumva ntago
Buriya no kuba nyampinga ukiri umuntu ni title isanzwe nk'uko bavuga doctor ndetse doctor mukwe niwamutumira cyangwa n'ahandi hose ahubwo byakabaye byiza baje bagafatikanya natwe kuko byatunezeza yego okay nizere yuko abantu badukurikiye bakunda bakunze n'umushinga wawe bakunze nawe ubwawe kuko ibyo byose harimo abantu benshi cyane barimo kugufana bumvaga bashaka ko ari nawe uri bube nyampinga w'u Rwanda hari n'abandi bagufata nk'icyitegererezo nk'uko wanabivuze nizera yuko bari buze kuza kutwumva ko turi buze kuza gutanga nimero bari buze kuza kubabonaho ku buryo nabo bazitabira hari ntawamenye mushobora no kuzahurirayo na miss murabyumva ukagira amahirwe yo guhura nawe si uko se nkagira nanjye amahirwe yo guhura nabo nkunga ukizindi nshuti umufana wa mbere baricaranye uri umufana wa Hense yego cyane Dahir, wari uri kumufana muri Miss Rwanda? Ndamufana kandi nawe afana Rose. Umva kandi. Nibyo. Ubwo nahise mutanga. Oya, niko twavugaga tutari twinjira ku kiganiro. Nifuzaga guhura nawe cyane. Ariko nibyo si koko? Uri serious? Ntabwo abeshya ni ukuri. Turaguha Imana ishimwe. Reka nkugarukeho rero. Nika ngarukeho none udusobanurire nyirizina fondation ko uko ikora muri iyi minsi nuko abantu bifuza kuzajoininga kino gikorwa ahantu bashobora kunyura igikorwa turimo gutegura nkuko hari ukuntu warubaje Hense ngo abantu babona ko harimo nk'umumisi wagira ngo ni gutekamitwe ariko bitewe n'abantu bagenda ndashaka kubanza kumara impungenge abanyarwanda kubera yuko ntabwo ari imitwe kuko nitwagiye mu itangazamakuru kino kigo kitabizi twebwe ikigo kirabizi ibyo turimo gukora barabizi yaba ari invitation dukora yaba ari ugutumira nyine bisanzwe igikorwa cyose dukora hari uburyo dukorana n'ikigo cya High Hopes urumva rero nta mitwe irimo hanyuma rero uburyo turimo gutegura kino gikorwa nk'uko Hense yabivuze turagitegura ku itariki 10 z'ukwa karindwi ugufasha urabizi ntabwo twe turi mitinga abantu ushobora gufasha uko ushoboye mu buryo ushoboye bwose uburyo bw'amafaranga uburyo bw'ibikoresho uburyo hari ibikoresho by'amasuku hari ibiryo abana bararya kuri icyo kigo hari school fees kuko urebye ukuntu twavuganye n'ikigo banaduhaye uburyo barera abo bana indwara babavura amasomo babaha ni menshi cyane harimo abaganga n'abarimu kandi buri mwana agira umuntu umwitaho ni ukuvuga buri mwana nibura ku gihembwe amezi atatu bamutangaho amafaranga 1,600 mu by'ukuri 1,600 ni byinshi n'umubyeyi niyo yaba yifite akajya ahora atanga amafaranga 1,600 ageraho neza ubushobozi bugasa nk'aho bugenda bugabanyuka ikigo rero cyashinzwe n'umuntu ku giti cye kugira ngo abashe gufasha abana bafite ubumuga butandukanye hari mental disabilities physical n'ibindi byinshi hariho n'umwana uba utazi kuvuga wenda ahandi ari muzima ariko afite ikibazo cyo gusohora ijwi abo bafite abaganga babo rero n'ubwo buryo rero twe twateguye igikorwa turavuga bano bantu dushobora kubafasha kuko n'ubundi dusanzwe dukora ibikorwa byo gufasha ariko muri iki gihembwe tubyita igihembwe ubundi mu mwaka tugiramo ibihembwe bitatu yego niko twe tubikora muri Smile Again mu mezi atatu tugafasha ahangaha ayandi mezi nk'ubu ikindi gikorwa tuzagikora mu kwa 12 so kuri iyi nshuro rero twahisemo ikigo cya High Hopes kirera abo bana bafite ubumuga dufite nimero twashyizeho ushobora kunyuzaho inkunga yawe dufite imbuga nkoranyambaga ushobora gukomeza gukurikiranaho ibikorwa dukoresha wabikurikira ukareba se amafoto urayabona utuvideo uratubona ku buryo ntabwo ari ibintu by'imitwe yego nta nubwo nakwemera ko muri buzanga muje kuvuga imitwe kugira ngo wabuga dufashe n'abantu kugira ngo babyumve neza ntabwo byaba ari hariho umuntu rero wifuza gutanga inkunga ye mu buryo wenda bw'amafaranga
hari na invitation twakoze ziriho na numero bashobora kudonatingaho uwifuza gutanga ibintu bifatika hariho na numero uhamagara ukaba watumenyesha njyewe wenda nzabona agafuka k'isukari nzabona agafuka k'umuceri nzabona ibikoresho by'isuku amata byose abana barabikenera tukavugana rero tukazategura uburyo yabitugezaho hanyuma ku munsi nyirizina dushobora kujyana ariko harimo n'ukubwira ati ngiye ndashaka gufasha ariko sinzaboneka ya urumva uko we umwanya ungana ashobora kuboneka cyangwa se akadutuma tukamubera message izavamo cyangwa twagiye gufasha yaba message y'abayobozi b'ikigo ababyeyi babo bana bagenzi bacu badufashije gufasha tukazaza tukayimuhereza tushobora no kuzagaruka wa mugani tukanabashimira nk'uko twaje tubabwira ngo turimo gutegura igikorwa mudufashe gufasha yes kuko ubu turimo kuvuga mudufashe gufasha bariya abantu yego kandi nabwo igihe kirarenga ku buryo utaza ngo dufashe kubafasha foundation nanyuma abantu bangana iki foundation yacu nabwo turi benshi cyane ariko turateganya uko umuntu agenda uko umuntu ufite umutima ushaka gufasha ashobora kutujoininga nta kintu bisaba ni umutima gusa nta kintu kuba ufite urukundo ukunda gufasha ndizera ko niba ufite umutima ukunda gufasha ufite urukundo nta mpamvu yo kurimita umuntu ni uko gusa uba wiyemeje ibyo n'ubundi foundation yubatse kuko intego yacu ni ugufasha abababaye twe twibanda ku bana cyane n'abamama b'abapfakazi yego birashimishije kubona nyina abajene batoya abantu bakiri bangana nk'uko mungana biyemeze gukora igikorwa nk'ikingiki kandi kikava mu bitekerezo bwo kikajya mu bikorwa kuri Hense gufasha bisobanuye iki gufasha kuri njye bisobanuye urukundo kwigomwa kutikunda so ni ukuvuga kureba priorities kutireba ngo umve ko wenda ningira ibi ngibi nibwo nzagira ikintu nkora so gufasha mbifata nk'aho ari urukundo kuko urukundo ntirugombera ko ugomba kugira ibya mirenge no mu biki ufite ubushaka gushiyaringa nawe muri kumwe so bikongera nka bidefininga n'ubushake kuko gutekereza nanone utabikoze mu bikorwa biba ari ibitekerezo nyine so gufasha ni urukundo ubushake no kwitanga ego nanjye turabyumva kimwe kuri iyo ngingo yitwa gufasha kuko ari ukuboko byakagombye kugenda ni gute ushaka kumbwira umukobwa mwiza reba nka Hense ukuntu yambaye sinzi niba bari kumutwereka neza reba inkweto wambaye jumpsuit wambaye isaha gasa buri kintu cyose kikureba ni gute ushaka kwigomwa kimwe muri ibi ngibi hanyuma ukabasha kubona amafaranga yo gutanga ubanya gakweto keza tuvugisha ukuri ukakigomwa ukavuga ngo reka udufaranga ntureke kukagura hanyuma njye kuyafashisha biroroshye koko ku muntu sifite ku mwana w'umukobwa ya biroroshye kuko n'ubundi ushobora kuba ufite nk'izo nkweto ebyiri cyangwa izo eshatu hari undi we wa burayi ugiye kugura urundi rukweto wenda rwa kane ukarese ni ikihe priority uwaburaye n'abana biwe cyangwa kugura urukweto n'ubundi ushobora kuzarugura ikindi gihe ukaba wambara izo ufite you get so nandi nkubwira ni urukundo no kwitanga kutikunda cyane so igihe cyose udashatse kwigundirira ibintu ntabwo wabura igihe cyo gufasha gufasha se mpaka n'amafaranga erega ushobora no kuba wazana abantu ukabagaburira cyangwa ukaba wabona n'umuntu ukanamusengera ukaba wenda wanamuhumuriza mu buryo bumwe cyangwa ubundi so ni ibikorwa utamanza kwireba kwishyiraho mbere ukareba ukabalansinga nawe ntigenda muri balance ukareba se ni ikihe priority koko ntabwo nshizemo kwikunda ukareba wabona ikiri priority ukaba wagikora kandi wishimye kandi ari mu rukundo nyine yego ubu ushobora kwigomwa ubonye agakweto keza ukavuga uti aka gakweto rwose ndakaretse aya mafaranga ndi buyafatanye ajyane muri smile again ko nigeze kwigomwa se ahubwo school fees yose nkayikoreye mbabarira byagenze gute yari muri lockdown kandi tuvuga ati nzahita ntangira kwiga haza lockdown
ugasanga yenda savings yo kwiga ubwo byarangiye yose yashira mu bindi bikorwa byo gufasha. Yego. Oya. Ubigenze ute nyuma? Eh Imana nayo yaramfashije anyway none sinavuye muri misoro ndetse afite scholarship. Buriya nta kintu ukora kidafite iyo ukoze neza uhura n'ikindi kiza imbere. So wenda iyo nayo kwishyura umwaka umwe nkaza struggling for another year nkakora kujya mwishyure ariko nase mbona scholarship y'imyaka itatu. So nane nabi defining nk'impano Imana iguha nanone. Yeah. Niyo mpamvu nanjye ngomba kuhaba ku bandi uyu munsi akaba nabyo bikomeza bituma uhora wumva ufite icyo ushaka be cyane nibwo buzimerega niyo si tubayemo kuko nta muntu n'umwe ushobora kugera ahantu ageze atarigeze akenera ubufasha ni twese dukenera ubufasha kuko ibyo babutari nibyo kabisa nuko umuntu atabijya muri details zose ariko mu buzima buri muntu agira umuntu wamufasha akaboko njyewe barahari ndabashimira rwose abantu bazabona kino kiganiro ndabashimira batumye ngera aho ngeze ndabashimira batumye mbasha gukandagira mu ishuri hari aho biba byaranze ukabona nyine ubushobozi bwawe cyangwa n'ababyeyi bawe budahagije ashobora kuba ari mukuru wawe nibyo ashobora kuba ari anti wawe ari kuba warafashijwe yabera gufasha kuko ntabwo ari responsibility kabisa namuntu njyewe ku bwanjye narafashijwe kandi nkabona uburyo ngenda mbona ubufasha muri abo bantu batandukanye erega gufasha nta nubwo ari ukugira ngo ujye mu ishuri gusa cyangwa urye buriya umuntu yanagufasha guha igitekerezo njyewe hari abantu benshi bafasha mu bitekerezo byaba mu kazi nkora ka buri munsi mu mibereho ariko njyewe ari ibifatika ari n'ibitekerezo narabihawe rwose niyo mpamvu nanjye numva buriya nta kintu gishimisha nk'umuntu uzavuga ngo ndashimira Marius kuko yamfashije iki n'iki nanjye biranshimisha kumva ko hari umuntu nafashije akagera intambwe avaho akajya ku yindi ibyo bintu nibyo Imana ishaka kuko n'Imana mu mategeko abiri y'Imana mu mategeko icumi ubundi y'Imana abiri tugende abiri niyo akomeye tugenderaho unsengane n'umutima wanjye n'umutima wawe wose ikindi irindi ubwo niyo mategeko aruta ayandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda njye ndamutse ntakunze mugenzi wanjye kankubwiza ukuri nta rukundo naba mfite nta nubwo naba nsohoje umugambi w'Imana ku buzima bwanjye kuko Imana yagiye kurema abantu kugira ngo bakundane kandi bagire ikintu ugire ikintu umarira mugenzi wawe rero njye narafashijwe nanjye nifuza kugira umuntu ufasha bibaye ngombwa uko mbyifuza bigakunda usibye no gufasha umuntu umwe umva nanakora nanjye n'ikigo gifasha abantu ni byiza pe kuko uhita wumva umunezero uruhutse uzi kubona ufata umwana w'imyaka itatu ukamwegereza kuri 15 akajya ahora avuga ngo ndashimira uriya muntu niwe wanyubakiye ubuzima urumva ni byiza cyane n'Imana ibiguhera mu mugisha kabisa wowe niki cyagupushinze niki cyatumye uretse umutima hari ubufasha bigeze ugirirwa kera bwatumye nyine wumva yuko hari umeze nk'ufite ideni yego nta muntu uba utarafashijwe nanjye byambayeho narafashijwe cyane yaba muri support yaba mu nk'uko Marius yavuze mu bagwa ibitekerezo so pe narafashijwe cyane yego rero mu gufashwa ariko njyewe gufasha kwanjye mostly nibandaga mu kwishyurira abana school fees kubera ko buriya nubwo dufasha hari igihe usanga hari ikintu usanga wibandaho cyane kubera wenda nawe hari nk'umuntu wigeze kukigukora cyangwa wagize kukibura ntabwo nijyaga numva ko nshobora kubura school fees rimwe
kuko nigaga no ku kigo cyiza ariko ntabwo numva ko nabura school fees. So icyo genda byibuka mama yagusuraguringaga nyishyurire twishyiraga amafaranga menshi. So ntabwo ne nakarenze igihe gusa nibwo bwa mbere nari nsohoye numva feeling yo kuvuga ati mbuze school fees. Ariko finally imani mu mugisha I sold the first project mbona amafaranga ndanishye mama tanabize. So rero ndavuga ati nta mushoze nzamfite nina narangiza ko narangije sixième mfata abana babiri ngo ati ngomba byibuza kwishyurira umwana nakiga karangiza nyine atagize ikibazo. Yeah, so hari ibyo usanga ushize umutima cyane kuko byigeze kukubaho hagiye ari nk'ibyakubayeho ariko kwa kundi utangiye kuri kimwe cyakubayeho usanga bifungurira n'izindi nzira ibindi byose ngashaka wabona ushonje kwa nzarira ryana igwe nashobora kuba ntaraburaye ariko nshobore kuba I know the feeling yo kuba umuntu yifuza kubona ikintu ntakibone kandi kiri muri basic needs. So akavuga ati reka nkore gutya bike mfite sharing n'abandi ariko ni muri ubwo buryo baramfashije. Kuko wa muganira igihe umuntu abiba abantu ugatuvuga uti abantu bafasha wenda nuko nabo barahuye n'ibibazo bibi baba barafite kandi ko kwa muganira usanga twese twagiye tubona ubufasha ariko kwa muganira twagiye tubona mu buryo butandukanye wumva ko ubwo wowe icyo gihe wabonye butandukanye n'ubwo Marius yabonye ariko kandi byose bikitwa ubufasha. Niki ubu yubonye nk'umwana w'umukobwa we udakunda gufasha cyangwa utabyitayeho urimo kugurukana n'isi kuko wundi mondo urimo wakagombye kuba ariko bimeze sibyo sinzi ariko nyine donc iyo ubonye uri hejuru utari ufite ibirenge hasi kuri wowe uba wumva bimeze gufata ute ntabwo njya njajinga ikintu nshobora kukwegera nka kuganiza uri umuntu tuziranye ntabwo nganiza nk'ujajenga I show you the reality of the world nkakwereka ati iki kintu urimo ntabwo mbona ko ari cyiza nkakugira inama yo gukora kuri karakitere yawe kuko nibaza ko karakitere yawe ari yo ituma ukora ibyo byose buriya umuntu uri wowe umwe imbere arasohoka akagaragara no hanze. So inama njye nakujya ni ugukora ku muntu w'imbere kwanza kumva buriya kuzamukwishyira hejuru cyane ntago n'undi bigushyira hejuru ni bya bindi ni nko kwimajina uguruka nka zino filime tubona zibitenta uguruke kandi bitashoboka ko uguruka. So mbega ni inama nkugira ni uku kuba focused ukareba ese isi bimeze gute nawe ukisuzuma ubwawe ariko ukamanza gukora mu muntu wo mw'imbere karakitere yawe ukagira discipline kuko nanone ufite discipline ntabwo nibaza ko ibyo bintu wabijyamo ukamenya values zawe principles zawe ni izihe ukamanza ugakora kuri muntu umwe imbere then bizagenda bihinduka no kugendana n'abantu nyine bona babigufashamo ego bari buze gufasha kugera mu cyerekezo cyawe ego. Wowe Mario nawe tutubwire uko kubasore ego abasore nawe ubona ntabwo abasore bose bungana cyangwa bari hejuru yawe n'abari munsi yawe nabo bose bafite umutima wo gufasha kandi atari ukubera ko nabo batafashijwe aho wenda ugasanga ahubwo hari bindi bindi yahaye cyangwa umwanya kuri wowe ubonye umuntu umeze kuko nko kumubona Hense yarabivuze neza ntabwo kujya agenga umuntu ntabwo ari byiza kuko nshobora kuba mfite uwo mutima kubera yuko wenda ari umuhamagaro niko nabyita ariko impamvu mvuga ngo sinajya agenga umuntu hari igihe usanga uwo muntu atazi ibintu byo gufasha atabizi pe nta makuru abifiteho ariko yabona hari igikorwa cyakozwe cyangwa amuganiriye akajya kuvuga ngo wow iki gikorwa ni cyiza cyane naba joininga cyangwa se bigenda bite icyo gihe nibwo ubasha kumuganiriza noneho ukamwereka ibyiza byo gufasha ukamwereka nyine umusangizaho ubuhamya bwawe wenda gakeye y'ubufite ubundi iyo ugenda uhereza umuntu facts nibwo abasha kukumva neza ariko abenshi ngewe abantu benshi maze guhura nabo kubeshya ni bibi hariho abantu batazi gufasha ni iki bimara iki
bitewe wenda na sosiyete yabayemo hari igihe nawe abayifitiye igikomere nawe ubwe avuga ngo nanjye na muntu wamfashije icyo gihe noneho dukora nenge hari ijambo bavuga ngo nisa na mitima utangira ahubwo kumukansoringa iyo wumva afite igikomere cyuko na muntu wamufashije ariko umuntu agomba kwibuka ko neza udafasha kubera ko wafashijwe nabwo ugiye kubigenderamo muri ibyo dufite abantu benshi banze kudufasha kandi bashoboye ugiye kubigenderamo ni wazafasha ahubwo wowe kora iki Imana idusaba ni urukundo ya aho bishoboka wowe kora ibyo ushoboye ibindi Imana ikabigufashamo ya kuko hari n'ijambo ry'Imana hari umurongo wo muri Matayo uvuga uburyo Yesu avuga ngo nyine abwira abakristo bazaze bahabwe ubwami umurongo sinkwibuka neza ariko yaravuga ngo igiye munga nyine nari nshonje murangaburira nari mfite inyota umuntu cyo kunywa mwarancumbikiye abakristo bamubaza ngo mwami twakubonye ryari aho tujya kukwicira inyota nyine kugugaburira ushonje wari wambaye ubusa turakwambika twakubonye ryari arabasubiza ngo igihe mwafashaga ba bandi bari bababaye cyane kurusha abandi cyangwa bari bakenye icyo gihe nibwo nanjye mwamfashije rero hari mirongo myinshi dushobora kugenderamo utagendeye ku byo bagukoreye ni byiza umuntu kuba yaragiriwe neza wenda nawe ukagira neza hari uburyo ufiteho izo feelings ariko nanone ntabwo ari byiza kugira ngo tubikore kubera ko natwe twafashijwe rero urabanza ukaganiriza umuntu ukabanza ukumva impamvu icyo gitekerezo kitamuzamo hari n'igihe aba agifite ariko abura umuntu umukangura abura naho atangirira hariho n'abantu bakunda gufasha ariko badafite umurongo nyawo wo gufashirizamo atazi n'umuntu yafasha rero uwo muntu ukunda gufasha atari afite ahantu afasha turagutumiye ngwino wifatanye natwe tujye gufasha abantu bana bo muri High Hopes wifatanye na Smile Again Foundation twateguye igikorwa cy'urukundo utunyuremo hanyuma tukuganirize tuvuge tukubwire uko bigenda uko wafasha n'uburyo tuzajyana byaba byiza nawe hari uzabona abantu benshi bafite umutima mwiza wo gufasha uzabona abahenze Hense bifite umutima mwiza wo gufasha hari uburyo yanamuganiriza akamubwira akamwereka inzira gutyo abenshi iyo watangiye foundation ni nk'aho uba utangiye kwa kundi umuntu agenda aca inzira utema ibihuru abandi bakaza nyine ubereka inzira nziza bakagendera muri uwo murongo Marius na Hense reka mbashimire cyane kuko igikorwa mwatangije igikorwa cyo gufasha cyo kongera gushyira inseko umuntu wari wayibuze ntako bisa niko navuga ntako bisa kuko ni ibintu abantu benshi bifuza ariko wa mugani ugasanga rimwe na rimwe ntitubikoze ntibitangiye bigumye mu mutwe urabitekereje umwaka umwe urashize imyaka ingahe ukarinda gushiranye ariko mwebwe mwarabitekereje hanyuma mubishyira no mu bikorwa ari nacyo gikorwa uyu munsi turimo ndibaza ko nimero turi buze kuza kuzishyiraho hejuru ku kiganiro kugira ngo umuntu ushaka kugira ubufasha yatanga ku abo bana mwumvise ko bakeneye ibintu byinshi cyane ku buryo byamworohera bikamugora mwakoze cyane rero reka mbasabire imigisha Imana ikomeze ibashyigikire ikomeze ibongerere ubushobozi bwinshi kugira ngo muzabashe kubona ufite inzozi zo kuzakora ikigo runaka gifasha njye inzozi zanjye ziratandukanye mba numva nsaba Imana ko nazajya mfasha umuntu mu buryo bugaragara apana kuba namuha ibiryo wenda n'urugero nkaba niba ari ikintu ashobora gutangiza nkaba nakimufashamo gutangiza ahubwo nkamusigiye agapapuro kaba ati nawe uzafasha undi uzabona ntabwo mba numva ko zashinga ikigo ahubwo mba numva nzabikora ubwo buryo Ushaka kudutumira muri iki gikorwa hari invitation twakoze turimo guha abantu bakunda gufasha hari uburyo umuntu ujya kumusobanurira ikintu ukabona nta mwanya afite ariko twakoze ka invitation ka gutumira kariho
kariho logo yacu ya smile again hariho ni ya high hopes kugira ngo umuntu yego ikindi cyakigo tuzafasha anyuma hano harimo details zose no kuvuga ngo twavugaga ku kigo cya high hopes uburyo abana babaho nyine ari uburyo umuntu ushaka umuho ibintu bisamarayizenze ariko message yose irimo yumvikana neza rero aka ka invitation hari giye umuntu arimo kwihuta ari mu kazi ariko iyo ukamuhaye afata umwanya akavuga wawo akagasomaho gake amagambo si menshi ku buryo atabasha kuyasoma biradufasha biradufasha nkawe udafite umwanya nyine nkakaguha ukagenda ukagasoma hariho amakontakt hariho uburyo wa donatinga ukeneye kugira ikibazo baza igitekerezo uburyo dukora hariho nimero wahamagara byose birimo muri aka ka invitation namwe twakaba ariko mukaza kukarebamo nta kibazo byose birimo no gutumira n'abandi ari nacyo gikorwa deja twatangiye ndibaza yuko abantu bazadukurikira uko byagenda kose na gutuza muramubaye umubare runaka uri buze kuza kugenda cyane kugira ngo bashe kugira aho iva igire navugera cyane ko atari nibyo mu nyungu zanyu ahubwo ari mu nyungu z'abandi yego nifuza kubaza kugira ubuzima bwiza mwana yise izina ryiza by the way yego smile again kongera kumwenyura kongera guseka hariho abantu baba barariwe ubuzima bwarabashariye ibintu ari akeneye umuntu nibura wongera kugira ikintu ni nko gushitura yongera mushiture yongere nibura yishime ya smiling mwakoze cyane rero message ya nyuma kuri buri wese yabwira abadukurikiye hanyuma dusoze ikiganiro ladies first mbaje gushimira abakurikiye ikiganiro kubera gitangira bakaba bakisoje nanabatumira by'umwihariko ku gikorwa dufite tariki 10 z'ukwa karindwi basaba ko twazifatikanya mukaza tukashyira smile ku mwana wundi akishima so nkaba mbatumiye by'umwihariko kandi ntubica amazi umbabare rwose ubishyireho ku mutima ikindi ni ukwifuriza imigisha y'Imana no kugubwa neza wo muri ya murakoze murakoze cyane mbanje gushimira Rosa TV show yadutumiye muri iki kiganiro ubutumwa bwanjye natanga nabanza twebwe dufite slogan ivuga ngo be the reason someone smiles today iyo niyo slogan yacu hanyuma tukagira ijambo turimo kugenderaho muri iki gikorwa kuko duteguye igikorwa ntabwo ariko dufite neza tugenderaho rivuga ngo nitwafasha abantu bose ariko buri muntu ashobora kugira uwo afasha yego rero iyo niyo message natanga dushobora kutabasha gufasha abantu bose bababaye ariko hariho abo twabasha kongera gutuma bamwenyura abanyarwanda muze mudufashe muri iki gikorwa turabashimira ko mugiye gukurikirana kino kiganiro n'ubundi kikarangira mugakora subscribe mugakora share like kandi tukazabona n'inkunga yanyu ni ukuri turabashimiye kandi turabakunda Imana ibahe umugisha twizere ko muzageza kutugenenga tukajya gufasha bariya bana bo muri high hopes murakoze cyane wakoze cyane namwe wakoze cyane Hense wakoze cyane Marius mwese Imana ibahe umugisha kandi ikomeze ibashyigikire ndetse namwe mwari mudukurikiye ndabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza Imana ikomeze ibishimire mushyigikire abajene urumva ko bafite umushinga mwiza sinavuga ko ni umushinga ufite igikorwa cyiza barimo barategura kandi bakeneye inkunga zanyu mwakoze rero kubana natwe nyagasana akomeze abishimire bye